ikintu njya nibuka nk'igihe nanyuraga ahantu abakire bahaze ibyo kurya nyine. Hari igihe babishira mu bipuberi bategereje ko abantu batunze ingurube n'iki baza kubifata. Biragoye kubwira umukene ko Imana izamugirira neza, nawe uri umukene. Okay. Nawe ugikenye. Kandi noneho reka numubwira ngo izakugirira neza. Wagendanye agafuka ka kawunga n'umuceri. Ko kumushyira. Yes, ko kumushyira. Azavuga cyo koze uyu muntu naraye ntariye. Imana avuze ko izangirira neza, iyatangiriye. Yatangiriye. Usibye wenda abantu bashobora kutwumva nabi, ariko muri Burera biragoranye kuba ndatekereza ko nta musore ku myaka yanjye mfite wari wakora igikorwa nakoze. Umusore ku myaka yanjye 22. 22. Mfite imyaka 22. Ni 22. Muri minsi ndi gukunda ibiganiro byubaka abantu cyane cyane ku bantu bizera Imana. Bizere ko Imana ikora ibitangaza igenda ikora, handi Imana ikora umuntu, sibyo? Ese usenze Imana niki yagukorera uyize wihanye ubari gukiranutse kuri yo. Babantu bavuga ati Imana ntigikora, babona umuntu yafite ahantu yageze bakavuga ati no. Nk'igihe nari ndi mu mihanda ndi mayibobo ndi butahe nkarara mu kiraro ntari burare mu nzu. Rimwe na rimwe naratekereza aho ati si iyi Imana iranze cyangwa iri mu bo yameneye amaraso. Uri mayibobo. Ndi mayibobo. Ugenda ukarara mu kiraro. Cyane. Ndi butahe nkavuga ngo nta handi inzu yanjye ni ukurara mu kiraro. Abantu ubona umuntu kavuga ngo se uyu musore kabayeho muri ubu buzima ni yihe turufu yakoresheje. Ariko icyambere Yes, ni by'agace gakomeye kuditama hano kuri Gonarike Plus. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ngiye nitwa David, ninjye mugiye kubana muri kigana ariko nanone nkanakiyobora. Mbonera nk'abasuzano bose mwamuherereye mwa muri mu Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda, mwumve ko mbasuje kanabwira ko mbakunda cyane mve ku mutima. Ndabakunda cyane mve ku mutima, sinakwicana n'uyu musore muri kubona hano imbere kuri kamera za Gonarike Plus. Ubu ngo twicaye mu karere ka Musanze, ahantu twicaye kuri bariko cyangwa se kuri veranda, ariko uyu Musanze hari akantu kakabeho ho tugiye kuganira n'uyu musore. Uyu musore ni umuhanzi, ni umuhanuzi, ni umukozi w'Imana. Babantu bavuga ati Imana ntigira neza, ntikora neza. Uyu munsi ibyo bintu twaje kubabwira imirimo n'ibitangaza by'Imana igenda ikora. Ubundi bajya bavuga ngo twarasenze tubura iki. Muri aya masaha ni gute twasenze Imana ikatwima? Dusenga neza, twizera neza, twiringira neza. Ibyo ni ibibazo tugiye kwibaza muri iki kiganiro cyacu nyuma yo kuza gusura uyu musore Imana yagiriye neza. Nkuko mumubona imbere kuri kamera ni umwana mutoya, ntafite imyaka myinshi, ariko nanone hari n'abantu babifite udusura dutoya tugaragaza abana ariko kandi bashaje. Nabyo birashoboka. Ukibwira ko ari umwana ariko atari umwana. None batindiye cyane, reka nakiri umusore w'umuhanzi n'umuhanuzi byose icyarimwe, wubashye Imana ikamugirira neza cyane. Hanyuma ndakwakiriye Focus. Yego. Umeze ute? Meze neza. Meze neza. Imana irakurinze. Iraturinze. Amababa yayo urumva gufasheho. Rimwe na rimwe ngo yaduhetse mu mugongo ngo none ngo tugenda twemye niko umuririmbyi yaririmbye. Ubwo rero iyo uri kugendana nayo uba wumva nyine hari ukuntu bimeze. Fuka ngiye kugucalenjinga. Sinda kugucanjinga ariko nanone nta sengesho ryo munyagarare bari hari. Ariko cyane cyane ku mpamvu z'abantu badukurikiye, hari abantu badafite akanya ko kumva ibintu byinshi, babakunda gusenga amasengesho magufiya. Urabidufashamo? Yego. Dusengera isengesho rigufiya dutangira ikiganiro. Turagushimye Mana kubera ko uri umugira neza, turagushimye kubera ko watwemereye tukagera hano. Mwami Imana ugakoresha umukozi wawe uba ushaka ko ubutumwa bugera ku bantu. Izina ryawe rishizwe hejuru. Ubane natwe, ibyo turi buvuge tuvugishwe nawe, ntitwikoreshe. Izina ryawe rishizwe hejuru. Imitima ibabaye, imitima yihebye ihumurizwe nawe kubera ko ari wowe ufite guhumurizwa abababaye. Izina ryawe rishizwe hejuru. Uganze mu mitima yacu ya buri umwe wese uri bukurikirane iki kiganiro Mana. Imbaraga zawe n'urukundo rwawe arizo zimugota, ababyeyi bose bakubone imbaraga zawe n'urukundo rwawe kubera ko uri uwera wa Isiraheli. Izina ryawe rishirwe hejuru. Bane natwe muri uyu mwanya tugiye kumara, mu izina ryawe Yesu urakoze. Amen.
hanyuma nongeye kuguha ikaze na karibu uri ahantu twicaye heza nubwo i Musanze hari akabeho yego n'ahantu twicaye ndabona bari gukora imirimo yo kubaka pisine yego ni pisine ni abantu bakuru nta mwana uzaza kogera hano nta mwana uzaza kogera hano ni abantu bakuru bazajya bogera aha ngaha yego ariko batateganyije abantu ubwo ni impamvu turaza kugaruka hanyuma umeze ute meze neza ndashima Imana meze neza ndashima Imana wambaye neza uragaragara neza nk'umuntu Imana yagiye igirira neza cyane rwose uri umuhanzi ariko nanone ngo dutangire ikiganiro cyacu neza tugomba kubanza twavuga ku bihangano byacu yego kugira ngo tuze gutangira ikiganiro cyacu neza niba turirimbiraho gakeya niba utari buturirimbire ukatubwira ati mujye kureba indirimbo aha yego kabisa icyo nababwira cyo ndatekereza ko wari uhari muri bimwe mu bitangaza Imana yakoze kandi kankoresha ndi umusore mutoya uturuka mu karere ka Burera abenshi barabizi ko Burera nyine ari akarere kagoswe ariko gusa iyo wemereye Imana ngo ikuyobore iragukoresha bimwe mu ndirimbo twakoze bagomba kuzisanga kuri Focus TV show bakandikamo Yorodani by Focus mu ndirimbo nziza yego narayikunze pe narayikunze ra ndirimbo ubyumva ufite kubura umuhanzi uturuka mu karere ka Burera ahandi tuvuga ati Burera nyine ni ka karere apana wenda abantu baza kunyumva neza b'akarere ka Burera bataza kunyumva nabi ariko karere ka Burera ugiye kwiranya na Musanze uburyo Musanze iteye imbere n'akarere ka Burera bisenga bitandukanye yego biratandukanye ngo Musanze iteye imbere nka Kigali cyane cyane kandi noneho usibye wenda abantu bashobora kutwumva nabi ariko muri Burera biragoranye kuba ndatekereza ko nta musore ku myaka yanjye mfite wari wakora igikorwa nakoze cha live recording umusore ku myaka yanjye 22 nkakora live 22 mfite imyaka 22 ni 22 nkakora konseri kandi nta mutera nkunga mfite urumva nyine hari ibyo nyine turakwiye kuvuga Imana ariko tukwereka ico yakoze biragoye kubwira umukene ko Imana izamugirira neza nawe uri umukene biragoye cyane kubera ko turakwiye kuvuga Imana iturimo tugendana yego kandi rimwe na rimwe hari ikintu abantu bibeshe basigaye bavuga Imana itabarimo ariko icyo kintu uvuze ni ukuri biragoye kubwira umuntu ukennye Imana izakugirira neza kandi nawe ukiri muri ya stage okay nawe ugikenye kandi noneho rekana kandi numubwira ngo izakugirira neza wagendanya agafuka ka kawunga n'umuceri ko kumushyira ko kumushyira azavuga cyo koze uyu muntu naraye ntariye Imana avuze ko izangirira neza yatangiriye kurara ndiye umuceri kandi naraye ndiye ibijumba bitagira ibishimbo aravanga Imana nyine ndayizeye ubwo rero ndagira ngo mbwira abantu tuvuge Imana tugendana nayo tuyibwira abantu bayitubonamo yego hanyuma Focus twaje kuganira ku kiganiro kiza gufasha abantu benshi muri iyi minsi ndi gukunda ibiganiro byubaka abantu cyane cyane ku bantu bizera Imana bizere ko Imana ikora ibitangaza igenda ikora handi Imana ikora umuntu sibyo usenze Imana niki yagukorera uyize wihanye ubaye gukiranutse kuri yo babantu bavuga ati Imana ntigikora babona umuntu yafite ahantu yageze bakavuga ati no ngo hari ahandi byavuye bakurira ngo gutya Focus ikoti ryiza isaha nziza inkweto nziza bate na Focus yavuye muri Burera ageze muri Musanze yivanga mu bindi bintu bitari byiza cyane bashaka ngo tubwire Imana uburyo ikora Focus wowe noneho iyo urebye gutya ahantu wigeze kumva witotombeye Imana turaza kuhavugaho niba hari watubwira nta kibazo no kuvuga ngo nk'igihe nari ndi mu mihanda ndi mayibobo ndi butahe nkarara mu kiraro ntari burare mu nzu rimwe na rimwe naratekereza bati si iyi Imana iranze cyangwa iri mu bo yameneye amaraso kubera ko Yesu ajya gupfa yafashe ibyaha byacu arabyambara arangije kubyambara aduhereza gukiranuka kwiwe turakwambara noneho Imana irebye ko kubera ko icyatumaga Imana ireba Yesu ni ugukiranuka ariko gukiranuka kwa Yesu yari imaje kugufata ikushize muri twebwe Imana ihita itera Yesu umugongo niho mu gashamba k'Igesemani Yesu yavuze ngo Mana ni igiki kikundekesheje nuko yari amaje kwambara ibyaha byacu Imana ihita ihindukira ireba twebwe bakiranutse ubwo rero ndavuga ngo Mana uranzi nanje ndi mu basore uzi ndi mayibobo ugenda ukarara mu kiraro cyane
ndi butahe nkavuga ngo nta handi inzu yanjye ni ukurara mu kiraro, mu gitondo bugaca nkataha nkatembera mu mujyi nkakora amakaritsiye, kandi nabwo nkatungwa n'ibyo ntoraguye cyangwa nasunitse cyangwa nibye, ndavuga ngo nta buzima Imana itahindura. Rero hari igihe rimwe na rimwe abantu ubona umuntu ukavuga ngo se uyu musore kabayeho muri ubu buzima ni iyihe turufu yakoresheje? Ariko icya mbere ni ukwizera Yesu, kabiri ni ukureka icyaha, gatatu ni ukumva ko nyine buri buzima bwose urimo Imana ishobora kukuvana kuri level imwe ikagushira ku yindi level. Urebye ubuzima bwa bw'uyu munsi ukareba n'icyo gihe ukiri mayibobo mu muhanda, nicyo kintu cya mbere uhita wibuka ugatekereza ukavuga ati cyakoze Imana warakoze, kuko ndashaka ngo tuganire tubwire abantu yego nyine tugerageze udushyiremo kuko twumva amarangamutima icyo gihe wabagamo, none nurangiza utuzane udushyire none uyu munsi wa none ukuntu umeze. Ni ukuvuga ngo ikintu njya nibuka nk'igihe nanyuraga ahantu abakire bahaze ibyo kujya nyine, hari igihe babishira mu bipuberi bategereje ko abantu batunze ingurube n'iki baza kubifata. Nyine nabaga nagize amahirwe kuhabona nk'aho hantu, nkatoragura akaba ari byo bimbeshaho bintunga. Ariko nakigarura muri ubu buzima, nareba ukuntu ndi gushaka umuceri nkawubona, inyama nkayibona, ibirayi nkabibona, buri kintu cyose numva nshaka nkakibona. Natekereza ubuzima nari mbayemo nkavuga ngo Mana ni iki gishobora kukunkuraho? Buriya rimwe na rimwe hari abantu bajya bavuga ngo twahuye n'intambara ngo z'uburwayi z'abantu batwanga ngo Imana ngo tubaye tuyiretse. Icyo gihe ntago barabona Imana, kubera ko nge nakubwira Imana nabonye kubera ko naraye hanze inshuro zirenga imwe. Aho ngaho ntabwo navuga ngo ubuzima mbayeho ubu ngubu ngo bumeze nk'ubwa kera, oya, ahubwo hari n'igihe ugenda bya bindi navuze ngo reka abantu tugende batubonemo Imana, abantu bakabona ati focus Imana imurimo. Kubera ko nimba naranyuraga ku nkoko iri kugenda mu muhanda nkayikubita mu ikoti nkahita ndema isoko wafataga ko ugahita ushyira mu ikoti. Njye nageraga ikoti ku buryo nakubitagamo nkahita nimerera ukungo ukahita bagurya. Tukanyura muri karitsiye mu isoko nyine umuntu yaguha na 2 kandi inkoko yagura nka 5 ukahita umuhereza ukigendera. Ubwo rero wabaga ugize umwaka bagufata nawe urabyumva nyine babaga ari urugamba. Imana ikura kure. Impamvu tuba tugana nka kino kiganiro tuba tugira ngo tubwirize abantu baba bameze nk'icyo gihe baba batwagira amahirwe bakadukurikira uyu munsi, ariko nanone tukabwira abantu baba bihebye badafite ibyiringiro by'ubuzima bw'ejo, badafite ibyiringiro by'ukuntu bazabaho. Noneho gerageza none ubuzima bwa bucyo gutangira guhinduka. Wafashwe ute? Wisanga mu gakiza gute? Intambwe ku yindi. None kugira ngo n'umuntu dukurikiye yumve koko niba ndi muri iyi stage ngeze igihe none igihe cyo guhinduka, ngeze igihe cyo kwakira Imana, kurikirana kuko nkawe uri umusore w'imyaka 20 n'ingahe n'ibiri. Cyari muto n'ukuri. Ndacyari muto. Bari kugere neza ukiri muto. Tubwire wafashwe ute kugira ngo none uje kwakira Umwami n'Umukiza? Icyambere naje kubaho mu buzima bugira inshuti, inshuti y'umukobwa cyane. Uwo mukobwa turabana turakundana, yari umunyamasengesho ari n'umuririmbyi. Ageze aho imyaka ingahe? Nari mfite imyaka ndabyibuka 13. 13 watangiye kugira umukobwa w'inshuti? Cyane. Arega nukuvuga ngo hari igihe umuntu akura mu mitekerereze ariko mu myaka ari mutoya. Icyambere ngewe nabaye marine mfite imyaka 9. Kuba marine mfite imyaka 9. Ugiye ukabibaza mama ukamubwira ati umwana wawe uheruka kumugurira ipantaro cyangwa inkweto cyane, yakubwira ko kari mu myaka 8 n'igice. Ku myaka 9 mu rugo barambuze. 9 urumva ni umwana mutoya, imyaka 9 barambuze. Nongera kugaruka mu rugo mfite imyaka 13. Ubwo rero muri iyo myaka 13 ndabyibuka nari mfite igikuriro, umuntu yambona akabona ko mfite nk'imyaka 15. Ngo hari igihe hari amakorari abari muri Sunday school, harimo abakobwa runaka ariko basa nkaho bari kuri level nka 15. Ndabyibuka uwo mukobwa twakundanye nyine twabaye inshuti, sinabyita gukundana kubera ko urumva ni rwa rukundo
bw'ubwana ruri aho ngaho. Umukobwa asenga Imana, asenga Imana kandi ari mutoya nyine, umwana wari warakuriye mu gipasiteri nyine, ari abana bakunda gusenga. Ku myaka 15 niyo yari afite, urumva yarandusha imyaka 2. tuba inshuti, turakomeza. Arambwira ati ariko nta kuntu wahindura nyine basi ukaza tukajya turirimbana, ugahinduka nawe ugasenga. Abati ibyo bintu se nkava ku muhanda, nkava mu mihanda. Numvaga ari ibintu umukobwa waragusanga akubwira ati hinduka uve mu mihanda, ufite imyaka 15 ufite 13 irakurutaga cyane. Arambwira ngo ngewe ndi inshuti yawe, sibyo? Kandi twahuye guca mu muhanda usa nkaho uri kunsaba igiceri. Numva nyine ndabati nk'uyu mwana mutoya umeze gutya, nyine tuba inshuti kuri iyo. Nkajya musanga ahantu ari gucururiza, nimba ari ibiryo, nimba bamugemuriye saa 6 akavuga ati ndaguhereje dusangire. Nyine kwa kundi umwana atembera guca mu mihanda nk'izi marine ziragenda, akabati wampaye 100, wampaye guco nyine tukajya dusangira ibya saa 6. Hageze aho akajya nganiza akambwira ati wahinduka, ubuzima bwahinduka. 15 ndagenda tugeza ku myaka, ngera ku myaka 14 ntaramwemerera. Ku myaka 14 mukwe nyine mbura nk'amezi cyangwa se mbura nk'amezi 5 ngo ngire imyaka 15 nibwo nahindutse. Arambwira ati ndambiwe rero, ntuzongere kugaruka hano, ntuzongere. Narakubwiye ngo uhinduke, biranga, birarangiye. Akanjye nawe kararangiye. Atanga kuvuga ati ngiye ibyanjye nawe birarangiye. Natekereza ukuntu nyine nazaga nshonje akangaburira. Ndavuga ati si bisaba iki kugira ngo uyu muntu ikintu ari kunsaba ngishire mu bikorwa. Utekereje ibiryo ariko? Yego, nekereje ibi, nta kindi nanegereje. Ndahinduka, nubwo ntago nahindutse. Kuwa gatanu yarambwiye ngo tuzajya gusenga, nkajya mukurikira muri repetition tugasenga. Ntarahinduka, ndi kuvuga ngo mwereke ko turi kumwe ariko tutari kumwe. Bigezaho ku myaka 16 nibwo Imana yamfatishije mu cyumba cy'amasengesho iwabo. Imana iravuga ngo hari umusore, hari umwana mutoya utari mukuru uri mu myaka 16. Yego. Amaze igihe n'iki ku muhanda ari mayibobo. Imana iramushaka kumukoresha. Yihane ace bugufi, Imana ishaka kumukoresha kandi izamugirira neza. Iby'Imana sinarinze ngo Imana ivuga ite, nabanga iyo Imana iri kuvuga izazi nyisangire ubundi tuvugane nanjye nyibone. Bibaho. Wa gatanu ntaha ntihanye, ku wundi wa gatanu umva kwa kundi noneho muri ADPR imbere nuko umwuka w'Imana usa nkaho wavuye mu bantu. Bundi Imana yaravugaga umuntu agasimbuka akaba yakuvana mu bantu 100 uri inyuma akakuzana. Turi mu masengesho yo kuwa gatanu nijoro, Imana iravuga ati noneho uyu munsi mukinguruke. Ba bintu byagiye hewa na fuya kuntu wabayiguye mu masengesho ukabona umuntu azatutse nyiri inyuma akazirukanga umuntu bakitakugwaho akahita gufata akagusanga mu n'inkuni nyakugiriya akabati ni wowe nshaka kandi none ndabyibuka muri icyo gihe nta muntu numwe cyangwa umusore winjiraga mu cyumba cy'amasengesho ntari akumujyango atamaje guca bugufi ngo yinjire nta kibazo na kimwe yumva afite. Ahubwo ngi ikintu nari nzi ko nta muntu wakwinjira mu rusenga afite mu cyumba cy'amasengesho nuko byari bimeze. Ku cyumwe numvaga ari bisanzwe wenda mbona buri wese ajyayo, ariko mu cyumba cy'amasengesho bakavati umunsi n'umunsi w'amasengesho numvaga nta muntu wajyamo afite icyaha. Nuko byari bimeze kubera ko abantu batinyaga Imana kandi bagatinya n'abakozi b'Imana cyane. Ariko sapo ntago umuntu ashobora kuntinya twahuriye mu kabari, ntago dushobora guhurira mu cyumba cy'amasengesho ngantinye twahuriye mu roje. Ntibibaho. Nyine hari ibintu abakozi b'Imana rimwe na rimwe bamwe ntago ari bose bagiyemo byatumye abantu batinyuka Imana. Yego. Hanyuma rero ugeze mu rusengero? Ngeze mu rusengero. Uwo munsi Imana iravuga ngo mukinge nta forode iri bucike. Forode cyari icaha nyine. Kandi mufunga urusengero. Uyu munsi hari umuntu Imana ishaka kandi maze iminsi iri kubwira utari bucikane forode. Bibaho Imana iravuga
abantu barihana atoya si mwebwe nshaka ubwo nari nanumye ndiyo ngiyo mu ntebe nacecetse nanumye nka kwa kundi umuntu umwe Imana yatumye agasinzirira mu bwato kandi Imana imutumye ineneve kujya kuburira ubwoko bw'ineneve ndanuma urasinzira hageze aho umugabo arasimbuka angwaho mu ntebe abati ngwino anjyana imbere ihane ni wewe Imana ishaka imaze iminsi iri gushaka muri iyi korari yarakubuze ibaze ko naberaga ikibazo korari ibaze ndavuga ngo noneho mpera tape kuri tape ubuzima bwose ndihana nca bugufi ntangira ubundi buzima bushasha yego Imana igatangira kundamiza amata kubera ko aribwo nshinjira mu murimo. Amata gute? Nukuvuga warasengaga ukahita ubona igisubizo. Narasengaga nkahita mbona igisubizo. Niko kuramiza amata ku muntu ucinjira mu murimo w'Imana vuba. Kwa kuntu ujya gusenga Imana ivuga ati wenda mwana wanjye ngwaye 20. Ukahita ubibona bukeye. Ukabona umuntu nyine icyizere kigakomeza shikabati nyamara y'Imana bambwiraga ndi kuyibona niyo. Ukuntu uvuga ubundi ukuntu uvuga Imana wayo ngufite imyaka nka 50 ariko ibintu bitangaje ufite imyaka 22 ariko nyuma biza kubaho nkomeza kuba muri ubwo buzima ndasenga menya gusenga ntangira kuba mu buzima bwo kuba umunyonzi ndi umuririmbyi umunyonzi w'igare utwara igare ndi umuririmbyi nabaga muri korari nta mikoro nafataga nyine bibaho muri ubwo bunyonzi nakorera 1000 nakorera 200 ariko ubwo naye naragarutse mu rugo bambona wavuye muri bwa buzima bwo mu muhanda yes naravuye muri bwa buzima naragarutse mu rugo ngarutse mu rugo nabwo nsanga ubuzima ni bubi burakomeye cyane ajya nanyongera 1000 nkamenya ngo ndapasura senkisa ni mu rugo izindi senkisa nkaba ningewe yes okay nituro ryo kucyumwe icyo gihe naturaga 100 cyangwa senkani bibaho ubunyonzi ndabukora mbonye muri Burera biri kwanga nza hano Musanze ariko ariyo ntangiro y'ubuzima kandi muri iyo ntangiro y'ubuzima kubera ko nari narabonye ko ifatiro ari Yesu nanga kumurekura umwaka wa mbere wa kabiri urashira ndi mu bunyonzi wacu uwa gatatu nza hano Musanze ndakakara David nkajya nza kuririmba nageze hano muri Musanze mba muri korari yo mu gashangiro bita Yakini nkajya nza kuririmba naburaye ndabyibuka nabaga mu nzu y'ibihumbi 3 iyo ruguru ngo ni urenze mu gashangiro yo mu cyaro kabisa wumve ngo natekeraga mu gasapfuriya imboga nkazitekera nko mu kadebe mu kadebe watekeraga mu gasafuriya nk'akawunga wenda nk'akanusu cyangwa umuceri imboga nkazitekera nko mu kadebe yanagiraga isapfuriya imwe n'imbabura n'agasahani n'ifoke akadebe yakizwa mu muntu utaza akadebe nukuvuga ngo batakubona uko ati nawe yavutse nkatwe akadebe ni nkuko ushobora kugura irangi ugiye gutera inzu yawe ka kantu baguhereza kavamo irangi wakuyemo irangi ukagakunyura neza na peteroli kagasa neza pe warangiza ukajya ugatekamo bibaho ubwo buzima mbubamo najya gusenga ku musozi Imana ikambwira ngo nzakugirira neza ngo nzagutabara ntareba ukuntu iyo Mana iri kuvuga ngo izantabara ukabona ntaho bizaje ubwo cyagiye cyo kuramiza amata cyari cyarashize naramajije nyine hari mbese waramaze gukamuka naramaje gukamuka Imana naramaje kuyimenya byose byari mu mutwe byose byarashize kandi nta bundi buzima bwo kuvuga ngo ndasezera Imana fokasinga ari ugufokasinga Imana nyine gutumbira nkabwira Imana ati Imana ubu buzima nzabuvamo gute bibaho Imana ikambwira ati nzakugira neza uzaba umuririmbyi uzicarana n'abakomeye nkumva ni ibintu bitabaho uzaba umuhanuzi uzasengera abantu ndatekereza ko wanyuze ku muntu twari turi kumwe nakubwiye ngo uriya muntu twahuye wenda abantu bazamubona tuzaza gukorana nawe ikiganiro twahuye agendesha ikibuno abazimu bamufata ni ibintu bamwoherereza akagendesha ikibuno mu muhanda ariko ubu ngubu wabonye ni umusore yari afite na derede yaranapfumuye ayafite ndamwogoshesha byose bivaho
mubonye ko ari umusore umeze neza. Ubonye ari umusore. Ni umusore umeze neza. Njye Imana ntabwo- ikambwira ati nzakugirira neza. ati humura mwana wanjye Humura mwana wanjye, iby'ubutwari. nzagukoresha iby'ubutwari. kandi ubuzima buzahinduka. Buzahinduka. Biragoye nk'ibyo navuze ngo kubwira umuntu waburaye cyangwa kubwira umuntu umaze igihe ari mu kigeragezo ngo Imana izamugirira neza akimazemo imyaka 2-3, kubwira umuntu uca urubyaro adafite urubyaro amazemo imyaka 5 ngo Imana izamuha urubyaro biragoye. biragoye cyane pe. Biragoye cyane. Angera ukuntu wabimbwa ngo ntago ndi kubikurura. Yego, biragoye cyane. Biragoye. Ariko kwizera kurarema. Nkakomeza nkasenga, rimwe kwizera kukabura ariko nkakomeza nkaguma mu mwanya wo gusenga. Bibaho ubuzima bukagenda uko ngenda mba mu matsinda ndi kunyonga igare, ngera kuri level yo kugura igare ryanjye. Muri iyo myaka namaze natwaraga igare ry'abandi verisi 3,000 buri cyumweru. Uverisi 3,000 buri cyumweru ku igare, uba mu nzu y'3,000, ugomba kwigaburira. Ugomba nyine kwiyambika ugasa neza nk'umusore. Ugasa neza. Wajya gusenga bakavuga ati ipantaro musore kucyahura mu pantaro imwe. Ukugiriye neza akavuga ngo reka uyu muntu muhereze ipantaro. Yego, cyangwa agakweto. Ubuzima bukagenda tape kuri tape hamwe no gusenga. Ngera kuri level yo kugura igare ryanjye ndarigura. Ndishira mu muhanda nyine nkajya ngitwarira. Ubwo nimba naverisaga bya 3 naverisaga birajya kuri save nyine mbi saving kubera ko igare ari ijyanjye. Haba mu gatsinda bibaho ubuzima buraza bukagenda buzamuka. Imana ikambwira ati ndabizi kutanize, nta hantu ushobora kujya gusaba akazi ngo bakaguhe ntiwize, ariko ngiye kuguha diplome. Bwira Imana ati Imana diplome ushobora kumpa niyi. Najya kwakisha akazi kuri 2 yanjye ya primaire ngo uzampa diplome. Iyo diplome nyine urumva ngahibaze David, wenda ushobora kuba udukurikiranye ugeze nko kuri iyo level aho tugeze, ukaba utarize nta shuri na rimwe wize, ukumva umuhanuzi araje arakubwira ngo Imana igiye kuguha diplome. Ibintu watekereza wavuga ngo uyu muntu yarasaze. Watekereza n'ibindi bintu nyine ukavuga ati uyu muntu ni iki iyo diplome Imana igiye kumpa, ngiye gutangira uwa mbere primaire mfite imyaka 18 nzageze muri secondaire kaminuza mbone diplome nshobora kudepoza bakampa akazi. Ariko Imana irambwira ati ngiye kuguha diplome. Humura. Ndakomeza ubunyonzi ndabukora. Ngeze aho ubunyonzi nkora akazi ko kugemura amandazi hano mu Gashangiro kwa Dani, abenshi barahazi. Utarasa kwa kundi bajya batarasa amandazi, mugura amandazi. Yes, hano mu mujyi nkajagajaga, abantu benshi bazabibona muri comment muzandike. Ntago ndi gufata ngo mvuge ibintu bitariho bitabaye. Abantu benshi bazabona iki kiganiro twarahuriye ahantu nguhereza ipaki y'amandazi ukankubita 1000, uzandike muri comment uvuga ati uyu musore ibintu ari kuvuga n'ukuri. Uyu mujyi ndahujagajaga. Ngera kuri level ku munsi ncuruza 300. Ku munsi ugacuruza 300. Ku munsi ugacuruza 300. Umva icyo cyizere ku muntu wari mayibobo ageze kuri level ku muntu utaherezaga n'inoti y'1,000 ngayigarure cyangwa igiceri cy'ijana. Ku munsi ugacuruza ageze kuri level acuruza 300 akabishikiriza boss akamubwira ati ngaya amafaranga nacuruje. Boss wakamwihembera akavuga ati ndaguhembye. Ibaze nyine uko kwizera Imana ku muntu utaherezaga n'igiceri cy'ijana gakigarure. Kubera ko ndabyibuka hari n'igihe umuntu yakubwira ati ngo yeka akira ngo utume nzanira igitunguru cyanzanira umunyu hariya, kugaruka bikagorana. Igico kabura gitsindiye. Ngera kuri level ncuruza 300. Ubwo ku munsi nabaga mfite nk'ibihumbi 4 byanjye cyangwa 5 mfite. Bibaho ngeze aho Imana irambwira ati nico gihe ngo winjire muri ya diplome nakubwiraga. Iga amategeko y'umuhanda. Uriga? Ndiga. Provisoire nkura kabiri. Umva rero waba uri umunyonzi, waba uri mu buzima buri hasi, cyaka kuguha amakuru nyine yo kwizera ugasenga, nta buzima Imana idahindura. Provisoire nkura kabiri. Ku modoka nakoze rimwe. Ndabyibuka nakoreye mu Kizungu. Examen zikiri mu Kizungu. Urumva ni kera haciye igihe.
igihe examen za perime bazivanye mu kizungu bakazishira ku gacuri nyine ni igihe kinini. Perime B ndayibona, Imana irambwira ati butuje, hasigaye A, ni perime ebyiri nzaguha ukaba witonze. Muri uko kunyonga nyine gucuruza, nimba narakoreraga 5,000 ku munsi, nari ngomba guhindura inzu yo kubamo kabisa. Ndazamutse ngeze kuri 15. Kuba mu nzu ya 15 ngura udusapfuriya ndatwongera kakadeve ndakajugunya, mbwira Imana ati Mana ibintu byahindutse, ubuzima buri guhinduka. Nico kigiye ngo ntera intambwe. Agasambi najyamagaho ngura kakamatora gatoya k'ibihumbi 15. Ndakagura hariya, hari ahantu bacuruza ibintu byashaje nkabaho. Navatu ubuzima butangiye guhinduka, Imana ntangiye kuyibona. Bibaho perime ndayicarana, ndayinyongana, nkomeza nyikorana kakazi. Bigeze aho boss amenye ko nabonye perime, atangira kumpereza kujya ngemura miliyoni. Ntabwo natwaraga kubera ko ntabwo nari nakamenyereye mu muhanda, ahubwo yampereje umushoferi tukajya tujyana nyine, nkagenda ari nje ucuruza iyo migati. Imodoka yapakiraga make, yapakiraga 800. Ibaza umuntu utarize, mbese tujye tugaruka 800 ku managing 800. Imodoka yuzuye imigati ukayitambaza. Ushaka kudukurikira akahita avuga ati 800 toto bitewe nayo yakoresheje, ariko bashingiye ku buzima wavuyemo, ubuzima wabagamo 800 menshi. Ni menshi arega kuba utarafasheho n'ibihumbi 20 byawe ugafata kuri 800 y'abandi, nabyo ni yindi revo. Bibaho tukajya tugenda mu mihanda, uwo mushoferi twajyana akampereza imodoka nyine nkamenyera. Bigeze aho habura umushoferi mu ruganda, ubwo nari maze nk'ukwezi nkora nyine ngemura bisanzwe, bankubita imodoka. Uwo munsi ndagemura nyine n'imodoka, ndatwara, ubuzima bukomeza guhinduka, ubuzima bugenda buhinduka. Bigeze aho ngera kuri revo gusenga biranga, kujya nsenga biranga. Yego. Noneho Imana ntiyongeye gutuma abahanuzi, yaranyisangiye. Irambwira ngo mwana wanjye, naguhaye perime, nakugiriye neza, none wibagiwe inzu yanjye. Wibagiwe, utangiye gukira nyine, wibagiwe inzu yanjye. Ibuka ya mihanda, ibuka ka gahinda, ibuka ya marira warize, ibuka nyine, ibuka kwa kundi wagendaga. None wibagiwe, usigaye umara ukwezi udakandagiye mu rusengero. Directe nahise nsezera akazi ndagasezera. Mbwira Imana ati Mana, ngiye gusubira ku igare. Mu gihe nsubiye ku igare, ni wowe ufite akazi uzampa kugira ngo mbe mu nzu yawe. Uhita uvuga ati Mana, none nsubiye mu nzu yawe, wahise ufata umwanzuro usubira ku igare? Nsubira ku igare, narindi umushoferi ndi gukorera 80,000 ku kwezi. Nsubira ku igare, muri utwo dufaranga nawe maje minsi ndi gukorera nguramo igare, mbo munyonze. Najya nshakirana aba bantu ngo reba wa mushoferi ngo yasubire nyine abantu ngume mu nzu y'Imana, ariko kubwo kugira ngo ngume mu nzu y'Imana, agakiza nyine nkomeze nka sigasire, mbo munyonze. Nkajya nza muri korari rimwe na rimwe, n'ubundi ubuzima buricanga, nkajya mburara, ariko nafata mikrofone abantu bakahita babona Imana nyine, bakahita bavuga ati si uyu musore yaraye. Bibaho. Reka nkwereke rero, reka tujye iyo tujye party ya mbere, tuzagaruka tugaruke ku party ya kabiri. Ku party ya kabiri reka tujye party ya mbere, kuko ubuzima bwo ni burebure. Ahubwo reka twiganirire rero. Yego. Reka twigane ku mpano yawe y'ubuhanzi n'ubuhanuzi. Abantu bankurikiye baza kunyumva neza impamvu mvuze ko party ya mbere. Ndabona ikiganiro kigenda gifata iminota myinshi, kandi ari ibintu byinshi ugomba kumubaza. Party ya kabiri tuze dukomeze ubuhamya bwa Focus ku Imana yamugiriye neza kugeza kuri uyu munsi. Urebye Imana yamugiriye neza, ahantu twicaye harasa neza, yambaye neza, ubwo kuko abantu bwo muzajya ndikira. Yego. Fuka Imana imaze kugweza impano z'ubuhanuzi, none reka izo tugaruke ko niza abantu benshi bakenera cyane. Ubuhamya nabwo burabakomeza bategeze party ya kabiri. Umaze ko impano z'ubuhanuzi, wese wibaza ute, wowe wibwira ute umuntu wari Mayibobo, Marine, iki wowe wese utekereza iki? Ikintu cya mbere natekereje, naje gutekereza ikintu kivuga ngo, hari ijambo nasomye rivuga ngo
turasenga turasaba ntiduhabwe kubera ko dusaba nabi. Urumva? Turasaba ntiduhabwe kubera ko dusaba nabi. Umuntu ashobora kwibaza ngo gusaba ntimpabwe kubera ko nsaba nabi aba yasabye gute? Nanjye ikintu kibazo ngiye kukubaza. Yego. Focus nkawe. Yo. Hari umuntu wavuze ati nubona uhiriwe ntuzabye ngo nawe wenyine uri muri iyi si. Yego. Si wo mukozi wenyine. Yego. Nubona Imana igusubije vuba ntuzatekereze ko ari wowe gusenga kurusha abandi. Hari abayasenze bakajya mu butayu, bakarara mu mazi, mu buvumo, bakajya he Imana ikaba itarabasubiza. Ariko hari undi uzagasenga rimwe Imana ikahita ibikora. Noneho ndatekereza mbwira abantu ndavuga ngo muri ino minsi nkwiye gukura abantu mu rujijo. Kuki abantu dusaba ntiduhabwe kubera ko dusaba nabi? Gute tutasaba neza? Kandi abantu bandike muri comment ku kintu ngiye kuvuga. Ari gusenga. Iyo umuntu ari gusenga aravuga ngo Mana nshaka inzu, nshaka imodoka, nshaka ko wishurira abana ishuri, nshaka kunyishurira ideni. Bya bintu nyine nshaka nyine twahoze kandi hari tape zo gusenga eshanu. Hari inzego eshanu zo gusenga. Abantu naje gukontorora nsanga twaheze ku rwego rumwe rwo gusaba. Rwo gusaba gusa. Kandi etape eshanu zo gusenga nyine ugasigana numwe. Yes. Ikindi cya kabiri impamvu dusaba ntiduhabwe. Dushaka ibintu tutarabona nyiri ibintu. Dushaka ibintu tutarashaka nyiri ibintu. Urugero. Uribuka ba bagabo Yesu yabwiye ati mureke kuroba mu nkurikire. Ari Petero nabandi n'abasimoni. Kubera ko bari bazi ko yakoraga ibitangaza, bari bazi ko agiye kuba umwami bazaba bagaragu. Baba ngo dukurikiye Yesu tukamumenya nyine tukagendera inyuma, namara kuba umwami twiteguye kuhita tuba abexcoti cyangwa si abantu bicegera. Yes, bicegera. Kandi misiyo Yesu yari yaramuzanye ntabwo kwari ukuyobora, ahubwo kwari ukugira atanga ubugingo buhoraho. Niyo misiyo yazanye Yesu. Bamajije gusobanukirwa neza barabaza Yesu ati ko twasize byinshi tukagukurikira, none tuzahembwa iki? Ni ikibazo. Ni ikibazo. Aho ngaho iyo basobanukirwa bakava mu bwato no kuroba bazi ko umuntu bagiye gushaka ukomeye wenda ashobora kubaho azabaho ubugingo buhoraho bazicarana mu bwami bw'ijuru, bari kumanza gushaka Yesu kumumenya no kumusobanukirwa, bakamenya ngo Yesu ni umuntu ki, ni iki cyamuzanye, ni yihe misiyo yamuzanye. Yes, bamara kumenya ko misiyo yamuzanye ari ukumanza kumumenya. Yaravuze ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose tuzabyongererwa. None se nidusaba tutaramenya nyiri ibintu ngo tumusobanukirwe? Kubera ko Yesu namaje kumutunga muri ngewe mufata nk'ubuzima. Ntashobora kwemera ko mburara, ntashobora kwemera ko nambara ubusa, ntashobora kwemera ko nseba, kubera ko niwe nashatse, niwe nshaka. Uzi impamvu dukwiye gushaka nyiri ibintu se? Nitumara gushaka nyiri ibintu azaduhereza ibyo dushaka. Nitumara gushaka nyiri ibintu. Njye ndashaka kugira ngo menye uburyo tugomba gusaba. Yego. Reka guca ku ruhande. Yego. Njye mbwira ati niba ugiye gusaba Imana, uburyo bwa mbere uzagendamo ni iki ngiki, ubwa kabiri ni iki, ubwa gatatu ni iki, ubwa kane ni iki. Niba ari ibintu 10 bitubwira, niba ari bitatu bitubwira. Okay, icyambere uburyo ngomba gusaba neza kandi ngahabwa. Yego. Icyambere nuko iyo revo twese tuyibamo. Tunayitangiramo revo yo gusaba, tugasaba ibi turasaba. Arega hano ku isi, isi nta mbuyi dufite. Okay. Isi nta mbuyi dufite. Noneho reka mubwire indi password. Tuhita tuja ku rwego rwa kabiri. Yego. Go kuvuga ngo Mana ndashaka kubona mu maso hawe. Ndashaka kunyigaragariza. Kunyigaragariza. Tugajya ku rwego rwa gatatu ruvuga ngo Mana ndashaka kuyoborwa n'umwuka wawe.
urwego rwa mbere rwo kugusaba neza tuba twaruse nyine tuba twasabye tugategereza ko Imana iduha. yego Noneho Imana kubera ko ari umubyeyi wacu igategereza ko abana yabyaye bakura mu buryo bw'umwuka bakarenga urwego rwa mbere kubera ko barurenze ntibahore basaba bakajya ku rwego ruvuga ngo turashaka kubona mu maso hawe, turashaka kubona mu maso hawe. Bamara gusenga iryo sengesho naryo bakarisiga bakavuga ngo ubwo twarisenze ntitugaruka inyuma, tukahita tuvuga ngo Mana turashaka kuyoborwa n'umwuka wawe. Urumva? Tape ya kane nivuga ngo Mana nyiyereke ngewe umwana wanjye naragusabye ndakubwira ngo nyishurire ideni, urabizi ntubiyobewe, ndakubwira ngo imodoka, ndakubwira ngo urabizi ko nyikeneye, nyiyereke rero nyiyereke. Gatanu kumenya icyo Imana ishaka kuri wowe, ibyo Imana igushakaho, icyo Imana igushakaho, utunga ibyo bintu kumenya icyo Imana igushakaho, mbese icyo Imana nyine yagutegura icyo ugomba gukora. Wumve niyo password, kumenya icyo Imana igushakaho. Iyo urwo rwego rw'amasengesho wamaje kurugeraho rwo kumenya icyo Imana igushakaho, bya bindi wasabye byose uramenya ngo imodoka nasabye si icyo Imana yari inshakaho. Icyo Imana yari inshakaho ko ari ugusengera abantu no kuririmba no kugira ute, wenda nibyo navuga. Icyo Imana yari inshakaho ko ari kuvuga ubutumwa abataramenya Yesu bakamumenya. Iyo wamaje kumenya icyo Imana igushakaho rero, ya migisha yose Imana yikugwizamo igenda iyiguha. Kubera ko nk'ibyo navuze ntabwo ushobora kuvuga Imana itandimo. Namaje kumenya icyo Imana ishakaho, kumenya ubushake bw'Imana kuri ngewe, cyangwa se nugusobanukirwa no kumenya impano yawe muri Kristo. Kubera ko impamvu uyu murimo w'uburirimbyi ngukora sinanirwe nuko namenye icyo Imana ishakaho. Kubera ko hari abaririmbyi benshi babivuyemo twanaririmbanye. Wowe tayari nge namaje narasobanukiwe, naramenye, ndamaje kumenya ndapurika. Ubwo rero ntegereje mu byo napuritse kubona noneho gukora kw'Imana. Imana ikoresha nambuka imipaka njya kuvuga ubutumwa kubera ko namaje kumenya. Yego. Ubwo warisobanukiwe? Narisobanukiwe pe cyane. Kubera ko ndabizi hari abaririmbyi benshi twatangiranye umurimo babivuyemo kubera ko babavuze. Hari abaririmbyi benshi babivuyemo kubera ko bagenzi babo babananiza. Ariko iyo wamaje kumenya neza ko wisobanukiwe, nta muntu n'umwe ushobora kugukura mu bushake bw'Imana. Nta muntu n'umwe ushobora kugukura mu rusengero waramaje kumenya neza ko ari cyo Imana igushakaho. Yego. Ariko impamvu twabivuyemo nuko tutamenye neza ko ari Imana dushakaho. Yego. Nk'ubu nkanjye David nanjye nakagombye kumenya Imana ishakaho. Yego. Ariko sibye ko nanjye ndikubwira ntisobanukirwe. Yego. Nanjye Imana yacu tuzajya ku hantu bakomeye nk'abapfakazi. Cyane. Yego. Hanyuma rero turakomeje. Twari tugeze kuri ya tape y'ubuhanuzi. Yego. Niyo twaturiho. Maje kumenya neza ko icyo Imana ishaka. Rimwe na rimwe abaririmbyi turabufata cyangwa se urubyiruko tukumva ko ari akazi koroshe. Kandi mu ijuru Satani niko kazi yakoraga ko kuririmba. Yaririmbaga amajwi 12. Bisaba ngo usenge uhishurirwe icyo Imana ikubwira iguhishurira ari cyo uhereza abantu. Yego. Uburirimbyi kuririmba indirimbo impamvu wabigarutseho ko ari impano y'ubuhanuzi kandi niyo ndanabihamya neza. Dawidi yararirimbaga abazimu bakirukanga, gucuranga no kuririmba gusa abazimu bakirukanga. Ibi bintu iyo bifashe ukabigira ubuzima, Satani ntashobora kukwegera. Nta murwayi ushobora kujya gusengera wizeye ko Imana yakizaga bapfuye ikabazura ngananirwe gukira. Message iraza guca ndi kuri stage, ndi kuririmba message y'umuntu ikaza guca kuri stage. Nk'ubu waba uri kuririmba ukabona message umuntu n'abanice nk'umuteraniro ukabona message yanjye
nkabona ati David guca na guca uramubwira guca kandi nkabona si message yo muri public ni message ngomba kwicara nkayikubwira wenyine ndi ngenyine atari ngombwa ngo abantu bose bayumve atari ngombwa ngo abantu bose ngo bayumve ico niki nubuhanuzi yego kuririmba gusa nkaririmba nkavuga ngo mana nkasengera iki cyumweru nkavanga iki cyumweru nshaka ko kizagenda ni yihe message ushaka ko mpereza abantu Imana ikambwira ati uzaririmba ku maraso umuntu niyumva amaraso ya Yesu namenye ku musaraba bizamutera guhita hinduka nimba yari umujura nimba yari umusambanyi akumva akababaro ka Yesu mu bw'indirimbo azahita hinduka yego cyane ariko kubera ko ngaruke kubera ko abantu cyangwa se bamwe mu baririmbyi ibi bintu batabisobanukiwe neza bumva ko kuririmba ari impano bahawe nyine yo kuba afite ijwi ryiza kuba ufite ijwi ryiza uririmba abantu bagafashwa ntasobanukirwe ko muri iyo mpano akwiye gusoma ijambo ry'Imana akamenya n'ibyo public bakeneye akamenya ibyo abantu bakeneye ako kanya yego ubwo ugiye kuri stage Imana iragusanga ikakubwira ati rero nubwo ugiye kuririmba ariko abantu bakeneye ijambo ry'ahantu yego muri iryo jambo nimba ari muri Luka nkamenya ngo ndaririmba ku maraso ndaririmba kuzuka kwa Yesu nyine abantu bakabisobanukirwa no kubimenya uwo muntu hari igihe yumva ayo magambo akahita avuga ati nakiriye Yesu n'umwami n'umukiza kandi abantu babyumve neza bura iyi ndirimbo imanutse yego bifite umuntu umwe niwe mwamuri igihumbi cyane imanukiye yego niba ari ijambo risomwe muri Bibiliya ushobora kurisoma wowe usakuza ureba muri telefone ufite ibintu urimo ariko byibura hari umuntu uri imanukiye iryo jambo kuko twese ko tugenda twese ko uko tujya mu rusengero siko dutaha twumvise Imana neza hari umuntu babwiriza uwo munsi agataha yumvise yego ubu ni Imana iba yagendera cyane hari n'abaza bamuherekeje kugira ngo bigaragare ko byari kumwe n'abandi atapfa karigiye wenyine yego ikindi nshobora kubwira abantu rimwe na rimwe ibi bintu by'ubuhanuzi hari abantu benshi bisigaye byarashize ku butaka byarabaciye intege ni gute ushobora gusobanukirwa ko umuntu uvuze ko ari Imana imutumye ni iyihe tekinike ushobora gukoresha ukabimenya ko ari Imana imutumye ko ivuganye we nagusuye utubwiye ngo umuhanuzi ukuntu ugaragara ntabwo uje kudusaba sibyo n'uwabikora yabikavuga ati ngewe reka nishakire umugisha ku mukozi w'Imana ntabwo uje gusabiriza sibyo noneho hari ababigize indabo akaza kaguhanura bitewe n'irari rya afite kugira ngo ukunde ugire ute upese samupenyi tuhimba uzi kanse nk'abantu nkura abantu mu rujijo icyambere ngewe kubera ko izi mpano zimaza zikimara kuza nabwiye Imana ati Imana mpishurira mu maso yanjye n'umuntu duhuye kugusuhuza byo byonyine kumbwira ko uri umukozi w'Imana nkagusuhuza numve ko Imana igiye kugukoresha atari wowe ugiye kwikoresha icyambere oya ako kantu gasuka ni ukuvuga ngo kugusuhuza byo byonyine David nka kuriya naguhaye umukoro naguhaye umukoro tugihura aba ati waramutse neza amahoro y'Imana nkahita amenya ko ikintu ugiye kumbwira Imana yakigutumye ubwo nk'umwanjye ukinsuhuza gutya ukinsuhuza ubwo wahise umenya akavuga ati David uko biri kose icyo agiye gukora agiye kuyikorana n'umutima we n'urukundo rwishe urugero wenda uransuye nk'uko wabivugaga natumiye umuntu namubonye kuri televiziyo ni umukozi w'Imana agomba kuza kunsengera nimba ari ikibazo mfite kigakira ni gute ushobora gusobanukirwa ko ikintu akubwiye ari icyanyacu Imana ikimubwiye icyambere adahaza inkoko zawe amafiriti yawe pata zawe kaga wateguye na bya bintu byose mutegura ku meza reka nkubwire password ya mbere iteka n'iteka nushake mbere y'uko utumira uwo muntu uzamanza ukora icyaha mbere y'uko utumira uwo muntu uzabanza ukora icyaha oya nyine itonde nkubwire urugero uzamanza ukora icyaha umva nkubwire tape ya mbere nuko Imana itagize ahantu hari icyaha
ntago Imana ishobora kukubwira ko izakugirira neza uri umunyabyaha. Ico cyo ndaguhakaniye pe. Nawe aka kana abantu ntago bari kumve neza. Ubanze ko icyaha. Oya wenda urugero David, urugero. Ubanze ko icyaha. Nge n'umugabo, nge n'umugore wanjye. Wenda mfite umugore. Twaraye tutameranye neza. Umuntu turamutumiye araje aratubwira ngo urugo rwanyu rurimo amahoro, ibintu bimeze neza nyine. Ahubwo uzamanze ureka ari buze kukubwira bya bindi nawe udatunganya imbere y'Imana. Yes, udatunganya imbere y'Imana. Niko kantu nashakaga kuvuga. Ntago nashaka kuvuga ngo wenda ngo ukore cyangwa mu buryo bwo kugerageza umukozi w'Imana. Ariko mu gihe wari umaze ubayeho mu buzima budatunganya Imana, umuntu akaza akakubwira ngo Imana ikugiriye neza, ngo iguhaye inzu, iguhaye imodoka, menya ko ubwo buhanuzi budaturutse ku Mana pe. Shaza zamanza kubwire ngo weho n'umugore wawe hari ukuntu byaraye bitagenze neza. Aho tangira hari bitameze neza gutya na gutya. Aho tangira uvuge ngo okay, Imana iranshaka. Atangira kubwira ati hari inzira wanyuzemo zitarizo. Ariko Imana ya Isiraheli wende rambwe ati muce bugufi ibabwira amasezerano nico yashakaga kubabwira. Yego. Imana izababwira kabisa, kandi muri uko kubabwira uzumva n'ijambo ry'Imana rirabyemeza. Yavuga ngo Imana ikunda umunyabyaha ikanga icyaha, kandi icya kabiri tugendana nayo. Ariko iyo twakoze icyaha nyine dufata icyaha ahabaga Imana tukahashira icyaha, yo ikajya ku ruhande cokoze ikatureka ikagendana natwe, ntiyemere ko dupfa, ariko igategereza ko duca bugufi tukabwira Imana ati Imana twari twarakwimuye aho wabaga twarahasize icyaha, duciye bugufi tubabarire, wongere ugaruke ugendane natwe. Niyo password. Niyo password. Niyo password. Yego. Hanyuma turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, ndabona kiri kugenda kiba kireke, kandi tuba tugomba kubohora abantu. Hari abantu bambye ati David, iyo turi gukurikira ibiganiro byawe, iyo turi mu kazi tubanza tugaparika akazi kugira ngo tukurikire ikiganiro neza. Hari n'abambye ati iyo bari mu modoka batwaye ari ngombwa kubaparika ku ruhande. N'igihe tukereza n'abantu. Turi kugana ku musozo, kandi wibuke ko twasize party. Tuzaza kunga kuyikora, tugenda tuvuga imirimo n'ibitangaza Imana yagiye ikore kuntu igenda ikorera abantu. Hanyuma Fuka, yego, hari umuntu dukurikiye sahizi yumva mu mutwe bitameze fresh, abona inshuti zamuvuyeho, sinzi nane byakubayeho. Hari igihe ubamo ukabona inshuti zawe zikuvuyeho zose, niyo ugerageje kwinginga ati nyaboneka ngumaho, mbese ukayihomaho, reka tuvuge mu magambo ukayihomaho, reka kubwira ati sinkukeneye. Hari umuntu uri mu bwo buzima, niki kintu wamubwira? Reka uwo muntu mwibiri banga cyangwa muhe password. Igihe cyose uzabona ko inshuti zakuretse, igihe cyose uzabona ko ibibazo bikwegereye, na wa wundi uri kugerageza kwinginga ntago, na wa wundi uri kugerageza kwinginga nyine ntashaka kukumva, itegure kwakira igisubizo cyawe. Itegure kwakira igisubizo cyawe. Umaze iminsi uri gusengera, igihe cyose ugeze mu kibazo, inshuti zakuretse, zakuvuyeho, ukabona ibibazo bibaye byinshi, aho ngaho niho Imana ibigiye kuzira kugira ngo igutabare, igushire mu gisubizo, abantu bongere bakugarukire. Sinzi ko ibi bintu abantu bari bubyumve. Mbese ubugeze mu gihe cyo gusubizwa, ubugeze mu gihe cyo gusubizwa, kubera ko Imana ibyibona ko dushoboye ntijya ibizamo, iza mu byo ibona byo tudashoboye cyane. Ntabwo Imana ishobora kuzakuza mu kibazo ibona ko ushoboye. Imana izabaza mu kibazo ibona ko inshuti zawe zananiwe, imiryango yawe n'amafamiye byose bananiwe, izigusubiza. Hahandi ubona ko usigaye wenyine, usigaye wenyine kabisa, usigaye wenyine, aho ngaho ni Imana izagusubiriza. Abantu bavuga ngo mu isi nta nshuti zikibamo, bavuga ukuri. Uzi impamvu se? Inshuti yonyine ni Yesu. Nawe urabyemeje? Inshuti yonyine nta nshuti kibamo. Inshuti yonyine. Uzi impamvu se? Nawe urabyemeje? Reka nkubwire impamvu ngiye ngomba kubyemeza, kandi nkabyemeza 100%. Number 1, igihe cyose uzaba ufite Yesu, azaguconnecta n'inshuti. Iyo nshuti
nta wundi muntu uzaba ukiyikoresha, ni Yesu uzaba ukiyikoresha. Rero mu gihe Yesu wamutakaje ntushobora kubona inshuti nzima. Niyo mpamvu abantu bavuga ngo muri iyi si nta nshuti zikibamo, kubera ko abantu bose benshi Yesu yabasizemo, ntago bagifite benshi, ntago bagifite Yesu. Yes. Ubwo rero niyo mpamvu nyine kubona inshuti kigendana na Yesu biragoye. Biragoye. Kubera ko David ndabyibuka, hari nk'ikibazo ushobora kuba warahuye naco, hari inshuti mwari kumwe unazibona ku ruhande cyane, zigenda ku ruhande rwawe, zigenda ku ruhande, ariko bikimara kugenda kwa kunduze ewe gada ukahita uburaho abantu banyuze. Kubera iki? Icyari uhamagaye ntakwitabe. Yes. Kubera iki? Afite izindi gahunda nyinshi. Yes. Kubera iki? Connection yawe n'iyo nshuti ni cya kintu wari ufite. Ntabwo babonaga Yesu muri wowe kugira ngo babonaga nyine icyo utunze cyangwa se icyo bagukeneyeho. Yes, icyo bagukeneyeho bashaka kukubonaho. Ariko iteka nimbona Yesu muri wowe, nzaza ndi gushaka Yesu kurimo, ntabwo nzaza ndi gushaka. Yes. Yes. Nk'ubu niba Focus Imana mugire neza, n'umuhanzi n'umuhanuzi byose cyarimwe, abayeho neza gutya, umuntu wace mu ntuza mu kiraro ubumwe kugeguze gutya, ugatanga kumuka izindi inshuti. Yego. Kubera ko hari inshuti za mbere nari mfite, hari tape kuri tape hagenda hiyongera, ariko reka nkubwire revo yanjye ubu ndacyavugana na babandi bo hasi kabisa. Kuba yampamagara nkaho ati bimeze bite n'iki nagufasha, ntago kuba ndi kuri revo byatumye nishira hejuru ngo numve ko hari ico ndico. None se David, hari abaririmbyi benshi ushobora gubahamagara ati mwaduhaye ikiganiro base, akakubwira ko nyine ibyo bintu bita nyine ibaze, akakubwira ko bitabaho nyine atakwicarana nawe. Ariko nyine ibyo bintu bitanasobanutse neza yafashe, kandi igihe yaraciriritse yumvaga umunyamakuru wese wamugeraho yamuha ikiganiro. Hanyuma turagushimiye cyane, ariko nanone ku bantu badukurikiye hano kuri Gonarike Plus twagize ikiganiro cyiza, twaganira na Focus, twaganira ubuzima, uburyo umuntu ashobora gusenga Imana kandi Imana ikamufasha, uburyo tugomba gusaba, twabiganiriye, ni ibintu byinshi birimo amasomo. Ariko nanone umuntu watakaje ibyiringiro, nawe twagusujemo ibyiringiro kuko byose nakomere kabisa, byose birashoboka. N'uyu muntu nawe cyo dusorejeho, umuntu ufite inshuti zavuyeho, nawe komera cyane. Focus avuze ijambo rimwe kandi nanjye n'ijambo nkunze, niba ubona ko inshuti zakuvuyeho n'ubundi ntago wasubizwa kugira ngo zize kukunyaga ibyawe, zigomba kubanza zakuvaho ukabona ibyawe ukazabirya tu. Yes, cyane cyane, kubera ko hari ikintu Imana itagikunda. Izo nshuti zazikuriho nizo kukunyaga. Yes. Kandi noneho Imana yo ntishobora gufata umwana wayo ngo imwicaze nibyo ibona ko bishaka kumugirira nabi. Yego. Inshuti mbi Imana izamanzi zigukureho kugira cya gisubizo umaze iminsi uri gusengera ucakire. Irahita iguhereza indi nshuti ishobora kugusapotinga, ikavuga ngo revo yawe ugezeho, nanjye mfite kuri revo igusumba, kangufashe iki ngiki. Yes. Nuko hanyuma ku muntu wifuza ko Focus yaza usengana nawe, cyane cyane ko ari umuhanuzi, ku bantu b'abahanzi no ku muntu wakwifuza kuganira nawe mu buryo bugiye butandukanye, ni umusore w'imyaka 22, byumvise mu buryo bw'imyaka ni mutoya, wanamurira no kwisa ni mutoya, ariko Imana imurimo ni nini, ni ngari, ni ndende, ni byose, ni nyembaraga, ni gitangaza, ni rurema. Ku Mana imurimo wumva ko ushobora kuba wagana nawe akaba akuruta biti twigende ku magambo twaganirira. Focus duhe nimero ya narangiza udusoreze n'isengesho. Yego, nimero yanjye ushobora kumbonaho ni 079 18 22 684. N'isengesho. Mana turagushimye, tugushimiye urukundo rwawe, abagaragu bawe urabazi, waratubwiye ngo ni wowe dukwiye guhungiraho kurusha ibindi byose, ngo nituguhungiraho Mwami Imana tuzabasha kubona buri kimwe cyose dukeneye. Turagushimye kubera ko wabanye natwe muri uyu mwanya mwiza, izina ryawe rishirwe hejuru. Reka imitima yihebye aba ari wowe uyihumuriza, ababyeyi badafite urubyaro Mwami Imana hari iciza cy'umwana. Mwami Imana wasobanukiwe neza iciza cy'umwana, abarabizi neza. Reka kugira neza kwawe ubahaze ibyiza kandi ubaremere ibyiza bituruka iwawe mu ijuru. Ukomeze ubane nawe ubwo tuzagaruka Mwami Imana, abenshi
hazabe hari icakoretse kubera kuri uwera wa Isiraheli. Komeza ubane na buri umwe wese mu izina rya Yesu urakoze. Amen. Hanyuma ku bantu batari bakora subscribe, mukomeze mukore subscribe, munasharingana ikiganiro kandi musangizanye ubutumwa. Niba ari cyo wumva watugiraho inama n'ibitekerezo, ujye hasi bandikira ubutumwa cyangwa se comment wandika ubutumwa utubwira ati David mukosora ibi ngibi cyangwa se umutumirwa muzamugarura iki niki. Mugende kuri Focus TV murebe indirimbo za Focus, mukurikire munakora subscribe, murebe n'ibindi bikorwa bye n'ibindi bishinga agiye afite igitandukanye acisha kuri Focus TV. Naho muhakore subscribe mukomeze kugenda mumukurikira. Kana none niba wumva ibi byose byakunyuze icyo ukwiye gukora ni kimwe nuko subscribe ahantu hose ukanasharinga ibiganiro. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe.